Inshuti bakundwa ndongera kubaramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu, ubuntu n'imbabazi bibane namwe. Ndabifuriza kugira umunsi mwiza, umunsi wera Imana yahawe umugisha, umunsi w'isabato. Nkaba mbasaba kugira ngo uyu munsi rwose turusheho kugiramo umwanya wo gusabana n'Imana yacu. Mbere y'uko rero dukomeza kuvuga ibyigwa tumaze iminsi twaratangiye kuri buriya butumwa bwa marayika batatu, ubutumwa tubona mu Byahishuwe 14, uriya muburo uheruka, uriya butumwa bwa marayika batatu nk'uko twabibonye. Twabonye yuko marayika wa mbere igihe cye yagikoze ko mu gihe kiratambuka, n'ubu tukaba turi mu gihe cya marayika wa kabiri. Ubutumwa bwa marayika wa kabiri nubwo turi kureba muri iki gihe, nkabagira ngo muri aka kanya turebe dusuzume aho tugeze. Nk'uko tubuzi neza yuko ari amateka ya bamererite cyangwa se bariya bemeye ubutumwa bwa marayika wa mbere, bahamagara abantu kubaha Imana no kwihimbaza, buriya butumwa bwa rutwari na mirere. Amateka y'abo bantu agenda atwigisha, kubera ko tuzi neza yuko buri ntambwe yose bateraga, uko bagendaga, uko umunsi yabaga yigira imbere, hari ibyo Imana yagendaga irushaho kugenda ibereka kandi irushaho kubaha umucyo. Nk'uko twabibonye nanone ari amateka, ni amateka agenda nanone yisubiramo, kubera ko no mu mateka y'ubugorozi, ubundi bugorozi bwabanje mbere, twavuga nk'ubugorozi bwabaye ku gihe cy'intumwa nazo, ubwo bateguraga ubwoko bw'Imana bwabaga butegura kuza kwa Kristo. Twabonye ko ibyabaye icyo gihe nabyo byongera bikagenda bigaruka. Mbese twabonye neza yuko amateka agenda yisubiramo. Umucyo w'ubugorozi uyu wose ufite intambwe zimwe. Nizo mpamvu kuri uwo mucyo w'ubugorozi nyine turi kureba ubwo amateka y'abamererite, yabo bemeye ubutumwa bwa marayika wa mbere. Ayo mateka ayo none azadufasha kumva neza ibirebana n'umuhamagaro wa nyuma w'ubutumwa buheruka. Muri aka kanya rero, mbere yuko dutangira iki kigo cyacu, mureke tubanze dufata akanya twishyire imbere y'Imana, duhamagaze imbaraga ziva mu ijuru kugira ngo abamarayika batube hafi batwigishe. Mureke rero twishyire imbere y'Imana. Data wera, wowe nyiri ugukiranuka kose, uhimbazwe, uhabwa icyubahiro. Turagushima ku bw'aka kanya Data uduha, tukagushimira n'amagambo meza akomeye urushaho kutugaburira kugira ngo durusheho gushikama. Ariko wowe uri mu ijuru, uba wamaze kutubona kandi watugenzuye, tuzi neza uko turi. Natwe hari ubwo twisuzuma tugasanga ko tudakwiriye gushikama igihe kubw'intege nkeya zacu, ariko tugasanga ibi byose tugira ngo tubone izo mbaraga zatuma turushaho gushikama, ari uko twaba twakwiyeguriye burundu. Nizo mpamvu tukwishyira imbere mu biganza Data. Muri aka kanya nk'abasobanurira bene Data batatane mu mpande z'isi, bari hirya hino, bakurikira ibi byigwa kugira ngo Data nabo ubakomeze mu ijambo ryawe. Ndakwinginga ngo abamarayika batube hafi. Aka kanya katubera kw'imigisha. Ibyo twiga n'ibyo tuganira bibe biva iwawe, ntibibe mu ntekerezo zacu, ahubwo ari wowe utuganiriza, utwereke ibidukwiriye, ubunye kubitwongerera, kuko uzi ibyatugirira umumaro kurusha uko twe twabimenya. Ngwino tujye imbere kandi utuyoborere mu izina ry'umwami wacu Yesu, tugusaba tukwinginga, amen. Ubutumwa bw'abamarayika batatu tumaze iminsi nyine twiga, nk'uko tumaze kubibabwira mu kanya. Ubu turi ku butumwa bwa marayika wa kabiri. Twabonye ko ubwo butumwa bw'amarayika wa kabiri ubu turitari mu ntangiriro zabwo, turi kubona ukuntu buri gutangira. Uyu munsi bwo ndagira ngo turatera intambwe, turareba ikintu gikomeye kiba none muri urwo rugendo turimo rwa gikristo. Tubabonye ko ari ubutumwa bw'amarayika wa mbere bwanzwe, noneho iri buriya ubutumwa burebana n'iriya karita y'1843, iriya karita iriho ubutumwa bw'ubuhanuzi. Ubuhanuzi twabonye ko ari zo mbago, ko ari zo zitwereka icyerekezo, zishobora kudusobanurira aho tugeze.
buriya butumwa twabonye ko buganzwe iriya karita y'Magana 843 ni ukuvuga ngo banze ubuhanuzi, banze ibimenyetso byagombye kubereka aho bageze, byabanze ibimenyetso byagombye kubasobanura neza n'iyo nzira turi kugendamo, inzira ituganisha mu bwami bwo mu ijuru. Abo bayanze twabonye ko ari bari nyine bari ubutumwa bari n'itorero rya Sarudi, bariya bari abaporo bari bari kugera nabo bazana intekerezo zabo, batangira aho kugira ngo bagumye mu nzira yo kumenya gushaka gusobanukirwa n'umucyo uri mu ijambo ry'Imana, ahubwo bahitamo kugera kwisubirira inyuma bamwanga umucyo. Twabonye ko amateka agenda yisubiramo, iyo abantu banze umucyo bagira bate, bagenda bakagwa mu mwijima. Aho twari tugereje rero nuko noneho hari bamwe bemeye ubutumwa, abo bemeye ubutumwa kuko bagiye kugenda, bagiye kugira bate, bagiye gutera intambwe, bagiye gukomeza mu butumwa bwiza, bagiye kwinjira mu butumwa bwa marayika wa kabiri. Bashoboye kwakira bwa butumwa bwo Babuloni iraguye. Iyo twabonye iyo tuvuze Babuloni, iyo Babuloni yo kujya cyane Nebukadineza, twabonye ko ifite isano neza nanone n'uriya munara w'Ibabeli. Uriya munara w'Ibabeli twabonye yuko ibyawo byari iki, byari ukwikuza, bashaka kwishyira hejuru kugira ngo bayishyire hejuru y'Imana, ndetse banyuranye n'umugambi Imana yari bafitiye. Ni ukuvuga ngo ahubwo turi kubona iki, turakubona inyigisho zidahuye n'ijambo ry'Imana, bikaba none twikomeje tugasubira inyuma cyane, tugasanga biri guhura n'iki, biri guhura na mugambi wa Satani wo gushakira abantu inzira zindi zo kubabuza inzira y'agakiza, noneho bakarorongotana, abo bakagera muri rwa ruhande, cya gihande twabonye cy'abasuzugura iby'Imana, bakikorera ibyabo, bari mu nzira ya Kayini. Abari mu nzira y'abiri bo bakaba ari bandi bagira bate, bubaha Imana, abo ngabo bagenda mu mucyo wose Imana igenda. Ubwo rero tukiri aho, tukibona ko ibyo bintu bihagaze gutyo, turi kubona yuko iyo Babeli, uwo munara w'Ibabeli ngo twabibonye, twabonye yuko wari urakozwe muri cya Nimurodi bashaka kwishyira hejuru, ndetse noneho ngo bari bafite n'ikigirwamana cyabo cy'izuba. Icyo kigirwamana cyabo cy'izuba bakaba baragisengaga, bagiha icyubahiro, bagihimbaza, aho kubaha Imana yo mu ijuru, yo muremyi wa byose. Bahitamo kugira bute, kuramya ikigirwamana cyabo cy'izuba. Iki kigirwamana cyabo cy'izuba nicyo twongera tukagihuza n'ikintu wa munsi wacyo wo kucyubahiriza, wo kugiha icyubahiro, wa munsi Sunday, umunsi w'igirwamana cy'izuba, ari umunsi w'icyumweru. Aho ngaho niho twongera tukabihuza neza nuko buriya butumwa bwa marayika wa kabiri butubwira ngo Babuloni iraguye, buba twongera kutugira agatoki izo nyigisho z'ibinyoma zose zaje, izo nyigisho zibuza abantu kugenda mu nzira y'ukuri, izo bakoreye inyigisho zabo z'imihango, bakizanira inyigisho zidahuye n'ijambo ry'Imana, ndetse bose bakaba bagiye mu kintu cyo kugira bate, kuko ari Satani wo biyobore, nk'uko ari nawe uyoboye kuri cya gihe cya Nimurodi, bajya kugira ikiriya kigirwamana cy'izuba. Na n'ubu noneho yagumye kuvuga ati ntacyo twebwe Imana nubwo yashyizeho igihe umunsi wayo mu isomo yaduhaga mu isomo itanga ryo kuvuga ngo abazagenda mu nzira nabo nabateguriye umunsi w'ikiruhuko cyabo, ngo none ikaba yaduhaye muri iriya shusho yo kuba yo munsi w'isabato wo kuruhuka no kuwushyiraho ibyiringiro ku Mana. Satani we none akaba yaravuze ati ngewe no muzajya mubikora ku cyumweru, uwo mu Sunday dimanche, icyo kigirwamana cyabo cy'izuba. Abenshi rero barongataniye aho ngaho. Twabonye uko icyo ngicyo ubwo butumwa noneho bwa marayika wa kabiri butegurira abantu mu nzira yo kwezwa no gusobanura kugira ngo bezwe n'ijambo ry'Imana, ubwo twabonye muri Yohana 17:17,
iryo jambo ry'Imana riri kubeza rikaba rishobora gutuma bashobora kugira gute guhangana n'inyamaswa n'igishushanyo cyayo kiri kureba n'ubutumwa bw'amarayika wa gatatu. Muri ubwo butumwa bw'amarayika wa gatatu niho twaje kubona ko ariyo ntambara igomba kuba hagati y'abubaha Imana n'abubaha n'abazajya kuramya Satani. Ni ukuvuga ngo hagiye kuzaba ikigeragezo cyo kugira ngo abantu bagire bate baramye Satani banyuze muri uko kurwanya ukubaha Imana. Noneho hari bamwe batazemera kupfukamira Satani barwanya iby'Imana yashyizeho yashyize imbere. Nizo mpamvu ubutumwa bw'amarayika wa kabiri twabonye ko ari ubutumwa nyine buhura n'umurimo Kristo dukora wo kutweza. Niho rero turi kugenda no tugana none turi kureba yuko abo bemeye ubutumwa bw'amarayika wa mbere nabo tugiye kureba neza ishungurwa ryagombaga kuboneka, kuko iryo ishungurwa ryagombaga kuboneka turaribibana neza, kuko kuri ya karita y'843 iyo karita y'843 nubwo iriho muri abahanuzi bwose, ariko twabonye yuko hari imwe mu mibare itahuye neza, idahuye, kuko iyo karita nk'uko twabonye ari 843 hari ikintu cyagombaga kuzaba nyuma y'uriya mwaka w'843. ku byose byari mu mugambi Imana yari yakoze, yari yashyizeho kugira ngo babandi nanone bavuze bati twameye ubutumwa bw'amarayika wa mbere, ariko bakava koko bafite benda babyemeye kubera ubwoba cyangwa se gukurikira abandi, ariko umutima batiyeguriye Imana by'ukuri, nabo bagomba kuyihura n'ikindi bikigeragezo. Nicyo twakwita ngo test, uburyo ikigeragezo Imana igomba kubashyira imbere kugira ngo noneho bagaragare koko barebe neza niba koko cyari cyatumye bemera guhaguruka cyari gifite koko ari ukuba bariguriye Imana n'umutima wose. Mbese koko kubaha Imana mu buryo nyabwo bwuzuye, barihimbazaga buryo bwuzuye, cyangwa se babikoraga kubera ko abandi bari kubikora. Icyo nako cyari ikindi kintu none Imana yari yishimye ko yari yashatse kugira ngo kiyo. Aho rero tujye kureba ugucika intege, cyangwa se mu Gifaransa tuvuga ngo disappointment, le premier disappointment. Ni ukuvuga ngo bwabo hanuzi bwari buri kuri ya karita y'843 igiye kuzagira ya tariki noneho turebe neza. Turavuga ko ari ubutumwa turagiye kureba uko iryo shungurwa ryabaye. Nyuma y'iryo shungurwa turabona ko none hazaboneka mu n'ikindi gihe cyo gutegereza. Ibyo rero muri kigwa ndagira ngo turakikuramo ibice bibiri, kugira ngo igice cya mbere tugiye kurebana n'ibyerekeranye n'iryo shungurwa ryabaye. Nyuma yaho turuze kongera tukurikirezeho, turafata iminota mikeya kuruka gatoya, tuzo gukomezanya nanone n'ikindi nayo cyo kureba icyo gihe cyo gutegereza cyagombaga kubaho, kuko byose nk'uko twabibonye amateka agenda yisubiramo. Ni kuba ko na mbere hose ari ahantu tubona byari byarabaye, ibyo tugiye kureba mu kanya. Ubwo rero tugerageze gukurikira kugira ngo, kuko iki kigo ni igihe cyaducika gato yandi tucyumva ngaha, byazatugora gukomeza kumva ubutumwa bw'amarayika wa kabiri. Ndetse ubwo no kuvuga ngo ubutumwa bw'amarayika wa kabiri nk'uko nabwo kuri ku ntambwe ya kabiri ariho hari ikigo gikomeye cyane cyo kutweza no gutunganwa. Satani binyu yarabirwanya. Nyamuneka mugerageze ndetse gufata umwanya, mwongere munasubiremo kugira ngo mwongere musubire muri murimo w'ubugorozi, mwumve ukuntu ukorwa, kugira ngo turusheho kubibubaka ndetse no turusheho kwitegura turebe aho duhagaze muri iki gihe cyacu. Reka rero ngo dusabwa tubigenza ari gukurikira kuri Zoom cyangwa se na nyuma yaho kujya mu video ndushaho kuzongera kuzayikurikira. Reka nayo mbahe amashusho tugiye kurebera aho tugiye gukurikirana, agiye kudufasha mu gukora ibi byigwa. Ubutumwa bw'amarayika wa mbere, bw'amarayika wa kabiri, tugiye kureba iyo bita le disappointment. Ubutumwa bw'amarayika wa kabiri
ndongera mbisegureho abari kumurikira nyine kuko ntabwo nafashe umwanya wo kongera kubihindura ngo mbishyire mu kinyarwanda biri mu gifaransa ariko ibyo basobanurira muri kubyumva kandi namwe muzarushaho kugenda mubyibonera kuko ahanini iyo nkoresheje taburo zo uburyo bw'amashusho muri kureba ariko nta magambo menshi aba arimo ku buryo byabagora kuzabikurikira kubyumva. Reka rero noneho turabona ubutumwa bw'amarayika wa kabiri tugiye kureba iki kintu cyerekeranye n'ibyerekeranye n'uko gucika intege le désappointement, le premier désappointement ou bien le premier découragement et temps d'attente. Ugucika intege Imana yari yateguye kugira ngo iryo shungurwa ryo guca abantu intege kugira ngo abankurikira ijambo ry'Imana koko barishyizeho umutima kugira ngo bagaragara. Mbese ba bandi bubaka Imana bari kubaha Imana mu buryo nyakuri, abo ngabo aribo bagaragara. Aha ngaha ndagira ngo bibutse ikintu nabwo kijya gusa nk'aho bihura nabyo kandi ndabona nzagira umwanya wo kubihuza. Mwibuke yuko igihe Gideyoni yari agiye ku rugamba yarahawe, yafashe ingabo ajyana, ariko noneho zagombaga nazo kunyura mu ishungurwa kugeza ubwo ahari bamwe bagavuga ati aba si ngombwa, biragaragara ko nta mbaraga bafite. Iryo shungurwa naryo nzagira umwanya wo kongera kuzarigaruka kugira ngo turigereranye n'ibi ngibi nibyo turi kubona. Hari ishungurwa rero rigomba kuba, hari abandi baba bavuze ngo baje ari inkurikizi, ari ukugenda gusa bakurikira abandi. Abo ngabo bagomba kugira umwanya bakajya ku ruhande. Nizo mpamvu bariya bose bari mu butumwa bwa marayika wa mbere, bamwe bari babwemeye igice, ntabwo bari babwemeye koko nyakuri. Bamwe bari batewe n'ubwoba kwenda bari kubona ko imibare bari kubona bavuga ati imibare kuko niyo ati dore ya bwa bwami burahangutse, bwa bwami bw'abaotoma burahangutse koko, ati ko kwenda ibintu biko bikabatera ubwoba. Abo ngabo bagakurikira kubera iki? Kubera ubwoba. Abo ngabo cyangwa se abandi bakigenda gusa bavuga ati yewe reka jyane n'abandi bitavaho kuko biriya bintu ari ukuri. Ngaho icyo kintu rero kuvuga ngo hagomba kwishungurwa none kugira ngo abo ngabo basigare. Nizo mpamvu hatujye kubona ngo iki le premier désappointement cyangwa se ugucika intege kwabayeho. Uwo gucika intege iki kigo rero mu cyambere nk'uko nabwo kugiye kwikora mu byigwa bibiri. Le premier ubutumwa bw'amarayika wa kabiri n'icyo gihe cyo gucika intege cyambere cyangwa se le premier désappointement. Niba turi kuvuga ngo le premier désappointement, uwo gucika intege kwa mbere nuko hari n'ukundi gucika intege ko izagira gute kuzaboneka ku nshuro ya kabiri. Ibyo turabibona nk'uko navuga ko amateka agenda yisubiramo. Turaza kugereranya nanone turebe none byabaye ku gihe cy'intumwa, ku gihe cya Kristo nanone ko habaye ku gucika intege. Ubushize nure nabivuze ariko rugira n'ingaruka yo kugira ngo itsindagire yenda bamwe musho kuza yenda bakuri iki kigo bahereye ahangaha bahite bumva naho bikugana. Le message du deuxième ange, le premier désappointement, icyo kigo cya marayika ubutumwa bw'amarayika wa kabiri iraguye Babuloni nk'uko twabibonye ubushize. Ariko no muri aya mateka hagiye kuzaba iki? Hagiye kuzaho gucika intege nk'uko byabayeho ku gihe cya Kristo. Kuko ubwo gucika intege kwabayeho nuko ku gihe cya Kristo ubwo abafarisayo babaga bari kumwamagana ndetse n'abandi hari bamwe bari bamukurikiraga bavuga bati koko ibyo ari gukora turabona ari ibintu bidasanzwe, ndetse bakabona ibitangaza ari gukora akabona ari ibintu bidasanzwe. Maze noneho ngo hari aho yabagaburiye. Ayo ni amagambo tuzi mu bishobora kwisomera imwe mu gice cyawo cya 6 cy'ubutumwa bwa Yohana. Aha mu gice cyawo cya 6 niho batwereka ukuntu ngo yagaburiye abantu. Noneho rwose baranezerwa. Bukeye bwaho bagaruka bamushakira cyane, baba barabayorwa aho yarigiriye, yari biri kubera i Galilaya. None ubwo yari yafashe ubwato yambutse, barakumukurikirana cyane. Barangije bavuga ati twari twagushatse rwose twakubuze, none atinze impamvu muri kunshaka, ati ukubera ko ejo nabagaburiye. Muri icyo gice cyawo cya 6 ndumva ntabwo mbasomera ariko mwanuze ko mufata umwanya munani mu bisome ayo mateka kuri icyo gice cyawo cya 6.
nubwo ku murongo waho ndumva ari ku murongo wa 60, igice cya 6 umurongo wa 60 mugakomeza mukagera kuri 60 ndetse kuri 71 murangize iki gice muhita mukirangiza. Aho ngaho niho tubona yuko ngo Kristo amaze kubabwira ati ni bya biryo nabaye nibyo muri kunkurikira. Batubwira ko ngo abantu benshi cyane bari aho ngo baramukurikiye kubera ko bari bashatse n'umuntu no kumwimika bavuga ati ni umwami wacu ngo kutora umwami, babonye ko ibyo byose yabyanze barabahita ngo bamwanga, baravuga ati ndetse uyu nguyu rwose ibyo twifuzaga twe kugira ntabwo ari byo kutugezaho, twari tuzi ko agiye kudukorera ingoma y'Abaroma idukandamije, none we turabona atari nabyananiye. Ndetse ngo bahise no kumutera umugongo, baravuga ati ntabwo tucyongeye no gukurikira, twongeye no kujyana nawe. Batubwira ko ngo abantu benshi cyane muri icyo gihe bose ngo bahise bamutera umugongo, baheramo no kumwanga. Ubwo rwango rwari rwanakomeje rutuma no ku gihe cyo kumusaraba bavuga ati bakubambe n'ubundi. Urumva urwango abo bafarisayo bakuru b'idini bari bamufitiye, noneho umubare munini wari nawo uriyongereye kubera ko babandi nanone bari bamukurikiye gusa ariko bari bifitiye inyungu zabo bisharebera, bari kurebesha amaso yabo ya kimuntu. Abo ngabo kumukurikira nabo babonye ibyo bashaka kugira atari byo kuganaho, bati turanakwanze rwose ihene. Aho ngaho ngo abo benshi bamwanze, aho habaye icyo cyo gucika intege. Iyo ngiyo rero nibyo bigereranywa n'iki gihe cyabaye nanone kuri igihe cy'amateka bari mu butumwa bw'amarayika wa mbere, abo baremererite nabo baravuze bati koko yenda ibintu ntabwo ari byo. Hagiye kubona nanone ugucika intege kwabaye icyo gihe, ariko byose byari bikiri ku mugambi w'Imana. Ni ukuvuga ngo ya karita y'843 hari icyo ugiye gukora. Twabonye ko icya mbere cyakoze iki, icyabuntu yakoze cya mbere yatumye bandi b'abaporo banga ko ubutumwa bw'amarayika wa mbere, benshi barabwanga n'abayobozi barabwanga, bavuga ubutumwa bw'amarayika wa mbere. Ikindi cya kabiri igiye gukora noneho, igiye guca intege babane n'ubundi nanone bari bagize bate, bari bakurikiye gusa bantu muri koko badafite ishyaka kuko nyaryo bateguriye Kristo mu buryo nyamwe. Reka turebe ibyakurikiyeho nk'uko muri aya mateka twari twabonye ko nyine ubutumwa turi kurebana bari kunkurikira kuri Zoom, muri kubona ko turi kugeze hehe. Tugeze igihe iyi karita y'843 ubwo twabonye ko muri uku kwezi kwa gatandatu bayanzwe. Noneho aho tugeze ni ahangaha batubwira hazaba ugucika intege, aho ubutumwa bw'amarayika wa kabiri butangira. Ahangaha tuzayibona neza. Hari ubutumwa tubona ko bwatangiye rwose butangira mu buryo nyabwo ku itariki ya 19 z'ukwa 4 mu 1844. Ariko noneho iyo turebye neza buriya butumwa nk'uko bivuze naberetse, ubutumwa mbere y'uko butangwa hari igihe uwo marayika wa kabiri aba yatangiriye umurimo, umeze ukuza kwa marayika wa kabiri. Nasobanuriye neza ko ukuza kwa marayika wa kabiri, uriya Charles Fitch, uriya mupasitori wa Presbyterienne wari muri Eglise Presbyterienne, uriya mupasitori wari umaze waramwemeye ubutumwa bwa Mireri, we ubutumwa bwa marayika wa mbere. Uwo nguwo ngo Imana yamukoresheje mu gukora iriya karita y'843. Iriya karita iriho buriya buhanuzi bwa Daniyeli n'ibyahishuwe. Twabonye yuko muri kuri kwezi kwa gatanu bakoze amakarita agera kuri 700 yagombaga gukoreshwa muri kuri kwezi kwa gatandatu kugira ngo babwirize abantu bose hirya hino, bababwire yuko igihe cy'imbabazi ko Kristo nako agiye kugaruka, ko ubutumwa ubuhanuzi buri kutwereka ko mu mwaka w'843 Kristo azagaruka. Twabonye yuko noneho icyo byaviyemo buriya butumwa
habayeho kwanga ubutumwa. Nibyo twabonye ko ngo haba icyo bita ibyo gufunga imiryango. Ariko iyo karita nk'uko muri 1843 iyo karita ikaba yari yabaye mu buryo bwo kuzuza ubuhanuzi ubuhanuzi bwa Abakuki, kuko twabonye mu gice cya kabiri. Ayo magambo n'ubose twabonye mu gice twabira karita twabonye, ntabwo nubwo bitindaho, ariko mwibuke ko ibyo karita n'ubundi yarabayeho mu mugambi Imana yarashyizeho, kuko umujakazi w'Imana nabyemeza nawe abitubwiraho. turaza kugira kubisubira turakubona nuko iriya karita mu 1843 iyo karita ya ije muri kira irije nono iri gushyira ije mbese igiye gushungura, cyangwa se igiye kuba ikigeragezo kugira ngo noneho bamwe babandi banze ubutumwa banzura mucyo, nk'uko twabibona bavuye ko banze ubuhanuzi, banze bya bimenyetso byari kuzatuma bashobora gusobanukirwa n'iyo nzira y'agakiza, ndetse bikaba byashobora gutuma bashobora kuyobora n'abantu muri iyo nzira y'agakiza, bereka bati dore aho ibihe bigeze. Nizo mpamvu nongeye kukirongera gitsindagira imbere ko abantu babanze ubwo butumwa ntabwo bashobora kuba basobanukirwa n'aho igihe kigeze. Ntabwo bashobora kuba babwira abantu bati bwa butumwa bwa Imana yatanze bw'imbabazi kandi bugomba kuzagira iherezo. Ntabwo bashobora kuba babwira abantu bavuga ati rya herezo nk'uko dore riregereje, dore igihe kigeze. Ni ukuvuga ngo abantu nta butumwa bundi baba batwaye, ntabwo bashobora kuba bagira ati bayobora abantu mu nzira yo gukiranuka. Ngaho none iriya karita y'1843 itumye noneho banga ubutumwa bw'amarayika wa mbere. Ariko iyo karita y'1843 umwaka iyi gutunga urutoki itubwira ko bizaba ryari mu 1843. Aha niyo mbabwira ko noneho iriya karita nigera kuri umwaka w'1843 ikizakora noneho igiye kuzakora ryashungurwa kwa gucika intege kugiye kubaho, nk'uko iki gihe mbabwiye ko aricyo tugiye kureba. Umujakazi w'Imana n'ubwo iyo karita bwose igiye gutera ishungurwa, yari yababwiye ko yahawe nawe yabyaje abitwemeza abitsindagira, azatsindagira atwereka ko iyi karita y'1843 hariho amakosa cyangwa se imibare imwe itari nyayo, ariko iyo mibare Imana yashimye ko ihama gutyo. Kubera iki? Ni ukuvuga ngo abakoze iyo karita, ubwo ayo magambo twayabosera narasomeye ari mu nzandiko za kera kuri paje yaho, inzandiko z'ibanze cyangwa inzandiko z'ibanze kuri paje yaho 74 mu Gifaransa. Ariho batubwira ngo mu Gifaransa batubwira ngo j'ai vu que ce qui avait fait la carte de 1843 avait été dirigé par le Seigneur et qu'elle ne devait pas être modifiée. Les chiffres étaient exactement ce qu'il désirait qu'ils fussent. Sa main cacha quelques erreurs de certains chiffres, de sorte que personne ne put s'en apercevoir jusqu'à ce que sa main se fût retirée. Muri ubwo amakosa yari yakozwe icyo gihe ntabwo yari gukosorwa. Imana ubwayo yari yayahisha, yarashatse kugira ngo cya kigeragezo kibagereho. Iyo karita nk'uko tubaza kubona ngo iyo karita yari abakoze iyo karita ni Imana yabayoboye. Dore kuvuga ngo Imana yayoboye iyo Charles Fish n'abari bagenzi be bakora iriya karita, ariko mu kuyikora bagira imibare bibeshyaho. Muri iyo mibare kuyibeshyaho ni ubwo busobanuro niho bari bagereje mu myumvire mu bushobozi ku byo bumvaga ntaho byari bigeze. Ariko noneho Imana nayo ngo aho hantu iyo mibare ngo yagombaga guhama gutyo ko nta ngomba kugira icyo ayihinduraho, kuko akaboko k'Imana nako kari kayigize kayihishe kugira ngo none izagire izasoza umugambi wayo. Igiye karita no kuvuga ngo igiye kuzatera cyangwa igiye kuzakora, nk'uko nabwiye ko ngo izateza iryo shungurwa rigomba kubaho.
ni ukuvuga ngo biri biki biri mu mugambi w'Imana. Nk'uko nanone kuri cya gihe cy'abariya bari bagaburiwe, nk'uko nambavuge muri tubona muri Yohana igice cya 6, bariya bose bari bagaburiwe, bagize batyo ngo batera umugongo Kristo, nayo byari mu mugambi w'Imana, ntabwo byari bitunguranye. Imana yari izi ko byagomba kubaho. Abo ngabo bose bari gukurikira gusa, bari bivuga ngo turashaka utwihere ibyo kurya, udukiriza abantu ugirute, ariko koko batari kwegura Imana. Icyo Imana ngo icyo kigeragezo cyabayo kugira ngo bagire bate basubire inyuma nyine, bareke ahubwo noneho baba bari mu nzira yo kwezwa. Twumve ko yanzira yo kwezwa abantu koko bari kugenda bigira imbere mu ntambwe mu muco Imana igenda ibayobora. Aho ngaho niho twabonye amagambo muri Yohana bijyaga aho nuko ngo Petero we nako Yesu yabajije intumwa bari ku murongo wa 67, Yohana igice cya 6 mirongo 67, arababaza ati mbese namwe abaza abo 12 ati namwe mbese namwe urashaka kwigendera? Nibwo Petero avuga ati ntitunone twajya hehe ko ari wowe ufite ukuri, ko ari wowe ufite ijambo ry'ukuri, ko ari wowe ufite ukuri. Abo ngabo mwibuke amagambo tuje tuzana amagambo twabonye uko ngo ukuri niko twerezwa mu kuri, uko twabonye muri Yohana igice cya 10:17. Dukomeje nuko rero iyo karita uyibonye nuko ngo iriya karita yo yagomba kugeza yagendaga ishyira uriya mwaka w'1843. Nuko umwaka bwa buhanuzi bwa Daniyeli mu gice cya 8:14, ubu tubwira iby'imyaka 2300 cyangwa se uko iminsi 230 uko bwije bugacya. Iyo ngibyo byagombaga kurangirana birera uko ari yabyigisha cyangwa uko ari yabimare yayibaze, ndetse iyo mibare ikongera kuzuzwa na buri ikarushaho kwerekanwa ko ari ukuri na ukuri ya guhanguka kw'ingoma y'Abaotomani, ko uriya Jose yari ikintu yari yabibaze none agasanga ko ingoma y'Abaotomani agatangira tariki yo ku itariki ya 11 z'ukwa 8 1840 ko ari bw'iyo ngoma y'Abaotomani yagomba guhanguka yakurikije ya mibare mirere yari yakoreshaga. Iyo mibare mirere kuri mibare ya mirere yakoreshaga we akaba yarabaraga agasanga neza bizaba mu 1843. Ni ukuvuga ngo ubwabuhanuzi bw'2300 bw'imyaka 2300 bikurikije imibare mirere yabaga yabo ko yabibaraga we yabasanga ko bizaranya mu 1843. 1843 ariko nta tariki runaka afite, azi ko gusa bizamura uwo mwaka. Ni ukuvuga ngo abantu baba bafite kuvuga ngo guhera iki gihe ku ntangiriro z'umwaka kugera ku mpera z'uwo mwaka, aho hagati nta tariki tufite, nta mucyo tubifiteho, ariko ni muri aho hagati niho Kristo azagarukira. Nguko ubutumwa mirere yabutangaga ariko bwari buri. Ariko noneho tubonye twaje kubona ko ya karita amaze kuyanga, habaye cyo gufunga imiryango, banga ko mirere yongera kwigisha, ndetse nabo bagenzi be barabangira, ndetse ngo abayobozi twabonye ko abayobozi ntibabuzaga abantu gusa ntibabuzaga bamere kwigisha gusa, ahubwo babwiraga n'abizera ko ntawe ugomba kujya kubakurikira, ndetse abashaka kujya kumva n'ibyigwa byabo barabacaga. Niko twabibonye mu kigo cy'ubushize. Niyo byabaga bimeze bityo, ariko twabonye yuko ngo abo ngabo noneho ngo bamwe b'indahemuka baravuze bati niba iryo torero iri dini ryacu abangaba koko biragaragara yuko baba badahagarariye ukuri niyo bari kurwanya ukuri. Bituma noneho bagira bate, bamwe bavuga bati nubwo abadini yacu twari tukunze kubana na bagenzi bacu gutya, tukaba dukunze itorero ryacu, ariko bibaye ngombwa yuko dutandukana, ahubwo duhisemo kubaha Imana aho kugira gute gukomeza izi nyigisho turimo. Niko twabibonye mu gihe cy'ubushize. Abo ngabo no kuvuga ngo abo ngabo bari bamaze kugira gute, aho ni bari bari gutera ya ntambwe, none abo ngabo byo gutera iyo ntambwe niyo bagiye kuzagira gute, bagiye kuzahurwa n'icyo kigeragezo nk'uko Imana yabishimye. Iyo rero nuko turaza kubibona nuza yuko icyo kigeragezo nk'uko nabwiye ko uriya mwaka w'1843 mu mwaka wo gutegereza wose, kwiga iyo dukuriye ubwo mu mibare y'abakoreshaga iki
bakoreshaga karandiriye cyangwa se bakoreshaga amatariki agendanye n'amatariki akoreshwa mu buryo bya Bibiliya, ariho noneho babaga bagomba kumenya yuko umwaka warangiraga mu kwezi kwa gatatu. Ubwo noneho icyo gihe barabazi bakabagana ko bwagomba kurangirira ku itariki 21 z'ukwa gatatu mu 1843 niho uwo mwaka wagomba kubirangira. Noneho ubwo no kuvuga ngo nibigera kuri iyo tariki ya 21 z'ukwa munani barabonye barareba ko se nyuma y'icyo gihe niho bahera iki aba cyakira cyo gucika intege, icyo bita ngo promesse des appointements. Aba niho kuri iyo tariki ya 22 ubwo bukeye bwaho, kuri iyo tariki ya 22 ibyo 1843 bategereje wa mucunguzi wabo, barategereje ko Kristo agaruka. Iyo bamaze umwaka wose bategereje, uko iminsi igenda yiyongera bavuga ati yenda nibwo ataje mu kwezi, yenda saraza mu kwezi gukurikiyeho, ukurikiyeho nako ntaze, azaza mu kuzakurikiraho. Barakomeza bagibona ko bagera muri mwaka w'1843 urangiye, muri kwezi kuri tariki ya 21 ya 22 habamo icyo cyo gucika intege. Nuko gucika intege babandi n'ubundi babaga bagukurikiranye n'ubundi batareba badashikamye nabo kuri bo byari bo yatahana kuba ati no kwata ati n'ubundi ibintu twabivuze ndetse nanjye narabitekereje ko ibintu ko bitatari ukuri. Abo ngabo wari umwanya wo kugira ngo nabagire bate bakubitwe umukubuzo bahita bagenda nabo basubire inyuma bagenda, nk'uko twabibonye yuko babandi none bari bibwiraga ko Yesu w'i Nazareti, uwo Mesiya ari we none ugiye kuzirukana. Umugambi wari ukuzirukana Abaroma, bakamwimika akaba umwami, bakirukana Abaroma. Urumva ko bose muri iyo abantu bafite intekerezo bo bari kwikoresha ari intekerezo zabo, abo ngabo mu cyari gihe cyo kugira ngo basubire bave mu murongo, bareke ahubwo abandi bakomeze, babandi kugira bate babandi bagomba kuza za ntwarane, babandi bagomba kuzagira bate bagomba kuzahagarara bashikamye mu gihe cyane. Aha tubonye ko ngo habaye iki? Habaye ishungurwa rya mbere, le premier des appointements, le premier découragement. Iyo shungurwa rya mbere, niyo habaye iryo shungurwa rya mbere, twumve yuko hazaba n'iki, hazaba n'ishungurwa rya kabiri. Iyo shungurwa rya kabiri naryo tuzabona igihe cyaryo, tuzashobora kubyandika, ariko namwe mwanya ndabereka aho iryo shungurwa rya kabiri riba, kuko tuba turi kubona neza nuko hari ku itariki ya 22 z'ukwa 10/1844 niho nanone tubona ko haba irindi shungurwa rya kabiri, ubutumwa bwa marayika wa kabiri burangiye, n'iherezo ryabwo burangiye, tugiye gutangira kurwa marayika wa gatatu, habaye naryo iryo shungurwa rya kabiri. Babandi bemeye bwa butumwa bwo kuvuga ngo Babuloni iraguye, bavuze ko bavuye mu nyigisho z'ibinyoma, nibyo bavuze bati tugiye kugera mu nzira kuko y'umucyo. Aho ngaho muri ubu butumwa marayika wa kabiri, aho niho tuzabongera tukabona ikindi batubwira cyerekeranye n'uko haza ubutumwa nanone buri guhura na bwa bundi bwa Matayo 25, wa mugani w'abakobwa 10, 5 b'abapfu na 5 b'abanyabwenge. Ariko twabonye ko ngo mu kubera gutegereza bagize bate barasinziriye. Aha rero turi kubibona no kuvuga ngo muri kiriya gihe tugiye kureba uko byabagendekeye bite. Icyo gihe bakimara kumutegereza bakabona ntihamubonye. Uko gucika intege kwabo kwa mbere, twibyukiye nuko murabona ko babanje iriya karita y'1843, nubwo babandi bari barayanze bwa mbere rwose. Ahantu ngira ngo tubikomereho cyane, aba bantu ba mbere barayanze,
nubwo bayagaga bwose ntabwo ari uko gusa bari babonye amakosa arimo, ahubwo bayangiraga iki, kuko batashakaga kumva gusa ibyo bintu byerekeye n'ubuhanuzi. Ntibashakaga, Satani yarabati cya kintu cyo kuvuga ngo uwo mucyo w'ubugorozi ntituwushaka, kugira ngo mbese ab'inkomyi y'umurimo bari bemeye kuba abakozi ba Satani. Ndetse urumva ko gufunga imiryango icyo bigiye kwakura no bitumye bagerete bajya mu bagwa bahama mu mwijima. Ariko babandi bo noneho nubwo bwose irakarita iza kongera nandika bahemuzi kaza kubereka ko ibyo bibwiraga atari byo, ariko nibura hari icyo babakoze cyabafashije muri bo, nuko kubaha Imana no kwihimbaza byari bibarimo koko. Noneho babandi bari birimo nanone banyararureshwara yenda bari gukurikira abandi b'inkurikizi gusa, abo ngabo nibo noneho bagiye kugira bate, bazina bagiye gukubitwa mu mukubuzo yuko iriya karita noneho wa mwaka w'1843 ahubwo noneho bizatwereka ko bizaba 1844, ntabwo bizaba 1843, ahubwo bizaba 1844. Nyuma yaho nubwo tuzongera tuzareba yuko ibyo byose mu 1844 Kristo ntabwo yagarutse, ariho none hazaba iki, hazaba ryashungurwa rya kabiri naryo ryari rikenewe. Tuzareba neza impamvu iryo shungurwa rya kabiri naryo ryari rikenewe. Kuri ubu ngubu reka tuba dufashe umwanya cyane kuri iri shungurwa rya mbere ryabaye. Ibukiranye yuko ukuza k'ubutumwa bwa marayika wa kabiri twabonye ko bwaje nyine kuri cya gihe bari bafunze imiryango, ariko none ubwo nibwo Fisher atagiye kubabwira ati abantu bari kwanga uko kuri, atangira kuzana ubwo butumwa avuga ati iraguye Babuloni. Ariko ubwo butumwa koko butangira kwigishwa, gutangwa, gumya kuja guhabwa kwigishwa buvugwaho cyane, guhereye kuri tariki ya 19 z'ukwa 4 mu 1844. Ira naho tuzagerageza kubereka impamvu zayo neza, kuko ubundi ubutumwa bugabanya ko byagucika intege kwabo byabaye ku itariki ya 22 z'ukwa 3 mu 1844. Ahangaha 1844 aho turi gukoresha ikarita, turakoresha amatariki ari ya asanzwe, aho ntabwo turi gukoresha ay'ibyayo muri Bibiliya. Ayo muri Bibiliya yo ni ukuvuga ngo muri kwezi kwa 4 ni ukuvuga ngo turi mu kwezi kwa mbere k'umwaka w'1844. Nizo mpamvu noneho handi twabonye ku itariki ya 22 no ku itariki ya 21 z'ukwa 22 z'ukwa 3 1844. Ubwo ni ukuvuga ngo niho umwaka niho ubwo burangiye, kubera ko ubu ni umwaka uwo uhera mu kwezi kwa 3 ukarajya mu kwezi kwa 3. Noneho rero kuri buri mpamvu hari habaho rya tandukaniro, tukabona kuri ya mwaka noneho hagati tugiye kubona uko bigiye kuba mu 1844 ahubwo atari 43. Ukuntu n'amateka agenda yisubiramo, urabona ko kiriya gihe nk'uko iriya karita yarateye kurwanya umucyo, hazaboneka nanone ikindi gihe nanone cyo gusubizwamo imbaraga, cyo kumva nanone, ariko noneho hazongera kuba ikindi kintu nanone, hazongera haba ukundi gukora kwa Satani ko kurwanya umucyo, igihe buriya butumwa bwa marayika wa kabiri buzaba bugiye guhabwa imbaraga. Nk'uko buzaba bugiye guhabwa imbaraga nabwo turabibonaho umwanya wa kabiri ndabereka. Ni ukuvuga ngo kuri iriya tariki ya 22 z'ukwa 3 1843 nako itariki ya 22 z'ukwa 3 1843, ni ukuvuga ngo twageze ku itariki, ubwo twigeze ku munsi wa iyo cyo gucika intege kwa bajya province za Pointuma,
uko gucika intege nko gusubira inyuma, ariko kwa mbere hariya, noneho ukwa kabiri naho tukazabona ko uzaba kuri tariki ya 22 z'ukwa 10 byo tuzagera tubirireho neza. Noneho ahajya no kuvuga ngo icyo tubona neza nuko muri iki gihe ubutumwa bwa marayika wa gatatu butangiye, nubwo nyuma yaho bagomba kuzagira bute, baba bagomba kuzahabwa ingufu, ariko izo ngufu ngo buzazihabwa ryari, nicyo tuzabireba no butumwa bwa marayika wa gatatu. Ariko kugira kuvuga ngo turi kubona byahabe ryo kuvuga ngo ubutumwa bwahawe ingufu, Imana yatanze ikimenyetso yerekanye ko ubwo butumwa aribwo. Niho rero tugomba kuza kureba neza, tukamenya neza ni ikihe Imana, icyo kimenyetso Imana yatanze kugira ngo ubutumwa bwa marayika wa gatatu na marayika wa kabiri tugaragara ko buhawe ingufu. Muri iki gihe cyo gutegereza iki ya karita y'843 ukurangira kuri ya mwaka y'843, tubonye ko rero bugiye gutera cya kintu nyine cy'ishungurwa, le désappointement. Ku itariki ya 21 nyine ubwo niko twabonye ubwo umwaka utangiye 21 z'ukwa gatatu mu 1843, noneho ikarangira ku itariki ya 20, ikarangira ku itariki bikarangira ku itariki ya 21 z'ukwa gatatu mu 1844. Ngaha ho ya karita y'843 uyu mwanya yari itanze kuvuga ngo naha hagati mugomba gutegereza, mukavuga muti umwami wacu aragarutse, Kristo aragaruka muri iki gihe. Bafite n'ubwo bafite umwaka wose guhera kuri ya tariki ya 21 z'ukwa gatatu mu 1843 kuzagera ku itariki ya 21 z'ukwa gatatu mu 1844. Noneho ku itariki bukiye bwaho nyine kuri ya tariki ya 22 noneho bakaba gucika intege, bikaba ari byo ari umunsi none bari umunsi waho wahehe, ariko akura ari umunsi wa mbere. None icyo gihe hagiye kuba ikintu hagiye kuba igihe cyo gutegereza. Ntabwo yaje ariko tumutegereze. Hari bamwe noneho ngaha muri ku gucika intege, hari bamwe bagiye kuvuga bati twebwe turabona hari kitagenda pe, tugomba gutegereza kuko turabona ko ibyo aho twemeye koko bifite ukuri kugaragara, hari uko hari ikindi kintu turi kwibeshya. Abo ngabo bo bari kugira bate, bagiye kurushaho kugumya gushaka kugira ngo gusobanukirwe neza, barebe ikibazo kivutse icyo aricyo. Ariko abandi bari buze kugenza bate, abandi bari buze kuvuga bati aha tirundi, ndetse ahubwo bamwe bari buze kugenda bavuga bati ndetse n'abandi babyanze bwa mbere mu ikubitiro rya mbere bari bafite ukuri. Ubwo ni ukuvuga ngo hari babare n'ubundi bamujya irya nino badafite badashikamye, batafite ikintu bahagazeho nacyo, bari kugenda bajya hariya. Abo ngabo nicyo gihe cyari kigeze kugira ngo abo ngabo bave mu nzira. Ni ukuvuga ngo ukwizera tuba dufite tugomba kuba gushikamye. Ukwizera kutajegajega ni kwa kwizera kuvuga ati zishingiye ku byanditswe, dore ibyo ntabwo ndi kubishingira kuri runaka, ntabwo ndi gukurikira umuntu runaka, ahubwo n'ibyo nanjye nemeye bihuye n'ijambo ry'Imana. Ndi guko kwagugira umwanya wo kugira ngo umuntu ashobora kwerezwa naho ngaho. Izo mpamvu nongera kwibutsa, niyo turi kwiga gutya, ndavuga ko bigerageza kubaha imirongo migari, ariko mwebwe uruhare runini mwebwe ubwanyu mugomba gufata uwo mwanya mukiga kugira ngo mugire ibyiringiro nyabyo bishikamye bishingiye ku ijambo ry'Imana, atari bya bindi bishingiye kuvuga ngo bambwiye ba runaka nibo turi kumwe turi kugenda nabo. Oya, wowe ubwawe icyo ushingira ku kindi bishingira. Abo ngabo rero kuri ya tariki igeze habaye kuri gucika intege kuri abo ngabo. Abandi bo ntabwo bacitse intege, ahubwo bagize bate, bo baravuze bati tugiye kugumya tugategereza. Binjiye mu kindi gihe twakwita igihe cyo gutegereza, rota d'attente. Ikindi gihe cyo kongera gutegereza, tuti iyo yose tugumya tutegereze kuza kwazaza. Ayo n'amagambo
turabona mu mwanya mu gice kugiye gukurikira cya kabiri. Muri iki gice tugiye gukurikizaho cy'ubwo butumwa bwa kabiri uvuga ngo icyo gihe cyo gutegereza, ubutumwa bw'amarayika wa kabiri n'icyo gihe cyo gutegereza. Habayeho gucika intege, ubwo gucika intege kugiye gukurikirwa n'icyo gihe noneho cyo gutegereza. Abategereza ni ba bandi bashikamye ku ijambo ry'Imana, batari kujagajaga kuvuga bati icyo tuzi ni uko nta ukuri turakubona pe, turabona ko nibuke ko Mirere muri cyo twabonye muri kwa umurimo we yakoraga wo kwezwa, haraho naho yageze amaze nubwo yabonaga byose nta gishidikanyeho, ariko akavuga ati reka yongeye. Twabonye ko kuva mu mwaka w'1818 yongeye gufatira imyaka 5, ariko urushaho gusuzuma kugira ngo arebe, avuga ati koko ibi bintu uko nemeye ni ukuri koko ntabwo mbishidikanyaho. N'aba ngaba rero nabo kuko batashidikanyaga, igihe abandi bamwe bacitse intege basubiye inyuma, abandi baravuze ati twebwe tugomba gutegereza, turamugumye tumutegereze kuza bwagomba kuza. Niho ngo baje kuzabona buriya butumwa nanone turaza kubibona mu mwanya bwa Abakuki, ubuhanuzi bwa Abakuki, niho baje kuzabona neza ko bavuga ati mutegereze kuza bwo buzaza. Yakakaye kwa magambo kugira igice cyaho cya kabiri, nanjye kuyasoma ariko ndumva atari kuko numva atari bwa mbere nigize kubabwiraho n'ubundi mbona ubwanyu mwongera mu gisomere. Ariko aravuga ati ubwo buhanuzi bufite igihe bwahawe ubwerekeye, mubutegereze kuza ko bizaza nta gushidikanya. Abo rero badashidikanya bagira ati bagiye kugira umwanya wo gutegereza. Iyo turabikomeza mu kindi kigwa gikurikiraho. Ubwo rero bene data, ubwo tubibura ndibwira ko turi kubonera iya ntambwe ukuntu itangiye guterwa yabo ngabo bemewe ubutumwa bw'amarayika wa mbere. Izo ntambwe bari gutera none n'ibigeragezo bagize bate bari guhura nabyo, ariko iki kigeragezo kikaba ari cyo kugira gute, ni icyo gukubura, ni umukubuzo marayika akizeho kugira ngo bamwe bave mu nzira nyine, hagumyeho bahagende babandi bari bashikamye bari kumasha. Imana ikumye kubifasha kandi ikumye kudusobanurira, ikumye gutegura n'imitima kugira ngo turusheho kwakira imitima yacu, kugira ngo turusheho kwakira n'ibindi bizaza kugira tugendera turusheho kugera mu mucyo wayo. Reka rero aha tube duhagarariye ahangaha iki kigwa, ubwo kindi turabikomeza nanone tureba icyo gihe cyo gutegereza. Mureke tufate aka kanya nanone ubwo dushimire Imana ku bwayo tumaze kubona duhawe kugira ngo bitufashe kudukomeza. Data wera Mana yacu, turagushima ku bw'aka kanya, turagushima ku bw'ibi byiza utugenera amagambo meza urushaho kudukomeresha muri iyi nzira turimo ikomeye, ariko tuzi ko igihe cyose dufite ibyiringiro kuri wowe nta kizaduhungabanya. Nk'uko data amateka bamenye ubutumwa bw'amarayika wa mbere bageze nabo kugira umwanya wo guhungabanywa ndetse gushungurwa, tukabona ko ahanini yari uko batari bashikamye mu byegwa, batari bafite koko bibubatse bihamye. Abo ngabo bashunguwe koko, tukabona ko ingorane bahuye nazo. Natwe turagusaba kugira ngo data muri aka kanya tutaba nk'abo, ahubwo tugire gushikama mu ijambo ryawe, twezwe naryo, maze natwe tube muri abo ngabo bagumya gutegereza bafite ibyiringiro, bavuga ati turagutegereje mwami, nubwo kuza ngo nubwo tutabonye umunsi, ariko tuzi ko uri imbere yawe, ibyo watubwiye ari ukuri kandi tuzakika. Ngwino data dukomeze kugira gushikama mu ijambo ryawe, muri ubwo buryo tukwinginga kandi tugusaba ngo ibindi wabona byatugira umumaro urusheho kutwongera mu izina ry'Umwami wacu Yesu, amen. Nuko rero ubwo naho mu mwanya tugakomeza kuri iki gice gikurikira.